aka kanya umugambi w'abanyaburayi ndetse n'abanyamerika ni ukuba babasha kwikiza cyangwa se babasha gukura mu buzima perezida wacu Ibrahim Traoré wa Burkina Faso. Murabizi yuko perezida wa Burkina Faso arimo gukora cyane areba ko igihugu cye cya Burkina Faso cyava mu bukene kirimo, cyava mu baterabwoba bahora barasa amasasa abaturage babagirira nabi babakura mu byabo, aho usanga impinja zifite ibibazo kubera abaterabwoba baza bagaba ibitero biyitirira yuko ngo bagendera ku mahame ya Islamu. Ariko kuko mubizi neza mu mateka yagiye abaho cyangwa se mu mateka ya Afurika, ino migambi yose n'ino mirwano yose abanyamerika ndetse n'abanyaburayi bano bazungu baba babiri inyuma, kuko niba mwaragiye mukurikirana amateka abazungu bakiza bwa mbere muri Afurika, bo bararebye baravuga bati aba bantu kugira ngo tube tuzabasha kubayobora nuko tubasha kubatandukanya, kuko aba bantu barakundanye, aba bantu bafitanye ubumwe, ikintu cyonyine tuzakoresha ni divide and rule, ni ukubagabanya tukabatandukanya, noneho twamara kubatandukanya tukabayobora. Rero hagiye habaho inshuro nyinshi inshuro nyinshi uno kapiteni Ibrahim Traoré amaze gusimbuka ibitero byinshi cyane, amaze gusimbuka kudeta nyinshi cyane, kandi bitavuze ngo ari kuyobora nabi cyangwa se hari ikintu kiri kwangiza cyangwa se atari gukorera abaturage be. Oya, abaturage be bose baramukunze ndetse ku buryo bumva ko banatanga ubuzima bwabo kugira ngo perezida wabo abeho, ndetse n'abanyafurika muri rusange. Nta munyafurika ntekereza wa nyawe utari bano banyafurika bashukwa n'aba bazungu wakwanga Ibrahim Traoré, kuko uyu ugiye ukareba mu myaka mikeya amaze kuva 2022 yajyaho, ubuhinzi bwateye imbere. Ubuhinzi bwa Burkina Faso yagiye bashyiramo imashini, bakagura imashini zihinga, arimo kubaka ikibuga cy'indege, ndetse mu bijyanye noneho no gutunganya zahabu, gutunganya ano mabuye y'agaciro, kubera ko Burkina Faso nayo irakize ku mabuye y'agaciro. Ubona ko ari intambwe ikomeye uno Ibrahim Traoré arimo gutera ku gihugu cyiwe. Ariko nk'uko mubizi, abazungu icyo baba bashaka ni ukugira ngo Afurika ihere hasi, ahubwo bo bakomeze basahura amabuye y'agaciro bayajyana iwabo, bakoremo amaraptop n'amatelefone n'imbunda, maze babigarure kubitugurisha muri Afurika, bizahere gutyo. Rero nababwira ngo nk'abanyafurika mugomba kumenya ano makuru, mukamenya uko bimeze, mukamenya yuko Afurika ikintu ikeneye cyangwa se ikintu dukeneye ari uko Afurika igomba kwihuza, Afurika ikaba imwe. Kuko iyo urebye aba bantu bose bagiye, zino ntwari za Afurika abazungu bagiye bakura mu buzima, twareba wenda Patrice Lumumba, ukareba ukagenda ugakurikirana amateka yiwe, wenda tuzagira igihe cyo kubavuga hano kuri YouTube channel yanyu. Ni abantu bashakaga yuko Afurika iba imwe, bashakaga yuko Afurika yigenga, ku buryo nyine tugira intambwe dutera. Ntabwo byashimisha, nta nubwo dushobora gutera imbere nk'abanyafurika mu gihe nta n'ikintu na kimwe dushoboye kwikorera. Niba kuva ku musumari kugeza ku rushinge, ukaza imyenda, byose bikorerwa i Burayi, ibindi bigakorerwa mu Bushinwa, twebwe tujya kubigura dutanga amafaranga menshi, batwungukamo amafaranga menshi, kandi twakabaye muri Afurika dufite ibintu bihagije, kubera yuko Afurika yacu nta kintu idafite. Ibyo tudafite hano mu Rwanda uba usanga muri Kongo bihari, usanga muri South Africa bihari. Mu gihe Afurika yacu yamara kuba imwe, dufite Afurika iyobowe n'abanyafurika kandi tuwe n'abanyafurika, igengwa n'abanyafurika, nta kintu na kimwe dushobora kubura. Noneho rero mu mugambi uhari muri no minsi, mu byumweru bishize, ku itariki 16 nibwo uno Ibrahim Traoré bari bagiye kuba bamugirira nabi abo bantu, ariko barafashwe kubera yuko ubutasi ni ikintu kimaze gutera imbere hariya muri Burkina Faso. Ni ikintu bashyizemo imbaraga, kuko murabizi ko ikintu cya mbere ni amakuru. Mu gihe cyose uzaba ufite amakuru, burya uba uhagaze neza. Rero yabashije kubafata kandi barabafunga. Mu bintu byiza ubundi uno munyafurika Ibrahim Traoré ajya akora, ntabwo abantu abica, ntabwo abo yafashe bahita babica, oya, arabafunga akabahana, kuko abavuga ati nabo ni abanyafurika, nuko bashutswe n'aba bazungu kubera inyungu zabo.
kuko niyo ugiye ukareba amateka y'uyu Thomas Sankara abazungu bishe bamugambaniye kuri Blaise Compaoré, bari inshuti magara, baranafatanye ubutegetsi, ariko abazungu bakaza guca muri Blaise Compaoré akamwica. Thomas Sankara nawe ntabwo niwe wakundaga kuvuga ngo nta munyafurika ukwiriye kumena amaraso y'undi munyafurika. Niyo mpamvu zino ntambara ziri muri Afurika zagakwiriye guhagarara, umunyafurika agakunda undi munyafurika. Mu gihe cyose tutazaba abantu bari hamwe ntabwo tuzagira imbaraga, kubera yuko abazungu icyo baba bifuza ni ukugira ngo bakomeze batuyobore. Ariko nababwira ngo intambwe, ikintu usabwa wowe urimo kunyumva aka kanya, wenda sinzi uruhare rwawe urimo gukora, ariko nawe uri umunyafurika kandi ufite ubwenge, ufite agaciro, uratekereza, ugomba kureba icyo ugomba gukorera Afurika yawe. Ariko kimwe mu bintu by'ingenzi ugomba gukorera Afurika yawe aho waba uri hose, ikintu cya mbere ni ugukunda mugenzi wawe w'umunyafurika, aho umubonye hose. Nuvuge ngo uyu ni umukongomani, uyu ni umurundi, uyu ni umugande, oya, ukamufata nk'umunyafurika ukamukunda, kuko icyo ubibye nicyo usarura. Noneho ikintu cya kabiri uba ugomba gukora ni ugushaka ubumenyi, ugasoma, ukaba uri umuntu nyine ujijutse, ugasoma amateka, ukamenya ati ibi bintu bimeze gute, ibi bintu bikorwa bite, ku buryo nyine uzaba uri umunyafurika ufite ubwenge n'ubuhanga. Kubera yuko iyo ugiye ukareba mu mateka y'isi, ubundi abanyafurika nibo bantu bagiye bavumbura ibintu byinshi cyane, usibye muri nyuma uko baza noneho n'abanyafurika bavumbura ibintu abazungu bakabyiyitirira, ariko abanyafurika bafite ubwenge kandi bafite ubushishozi, bafite ubuhanga. Nakubwira ngo rero ugomba gufata igihe cyawe ukiga, ugomba gufata igihe cyawe ugasoma, ugomba gufata igihe cyawe ugakora practice bya bindi uzi, ukabishyira mu bikorwa. Noneho ikindi kintu uba ugomba gukora ahangaha ni uko ugomba kumenya imvo n'imvano aho ibintu biva, kuko utazi yava ntabwo amenya iyajya. Noneho ukaba ugomba guharanira yuko Afurika izaba imwe, kandi ukaba uri umuntu ugomba gukora cyane kugira ngo ubuzima buhinduke. Urumva, mbere na mbere kunda umunyafurika mugenzi wawe, ndetse nawe wikunde, umenye agaciro kawe. Noneho ikintu cya kabiri, shaka ubwenge n'ubuhanga, shaka ubumenyi, cyane usome. Noneho ikindi cya gatatu ni ugukora cyane kugira ngo ubuzima bube bwiza. Ntabwo ari byiza yuko muri mind yawe uzashyiramo wenda ngo ibyiza biri mu ijuru, ngo ubuzima bwiza tuzabusanga mu ijuru. Ibyo abazungu bagiye badushyiramo, bakatwigisha yuko ibyiza biri mu ijuru hano mu isi, ngo mwibereho gutyo nta kibazo, mwibereho uko nguko. Oya, ugomba kumenya yuko hano muri ubu buzima isi nutayigira nziza, niba warasanze isi itameze neza cyangwa se hari urwego wayisanzeho, ugomba guharanira yuko umunyafurika mugenzi wawe uzavuka mu myaka 500 iri imbere azasanga hari uruhare rwawe waragerageje kuyigira nziza, ndetse ukaba ugomba no gukora cyane kugira ngo ubuzima bube bwiza hano muri Afurika. Rero uno Ibrahim Traoré twavuga ngo Nyagasani akomeze kumurinda, kandi abanyafurika bakomeze kumusabira, bamube hafi. Imbaraga zacu zose tuzishyiremo kugira ngo Afurika yacu imere neza, kandi ikindi abazungu bamenye yuko umuhungu wa Afurika atagomba kwicwa kuko ba Kadafi bagiye bagirirwa nabi, ba Thomas Sankara bagiye bagirirwa nabi. Mwibuke gukora subscribe kugira ngo dukomeze tubane umunsi ku wundi, tuzajya turebera hamwe ano mateka y'aba bagabo, tureba se n'ayahe makuru ari kuvugwa hirya no hino. Ciao ciao.